dusanzwe duhugurana uyu munsi twabateguriye ibibazo n'ibisubizo ku bakeneye kwiga amategeko y'umuhanda kandi bagatsinda ikizamini mu buryo butabagoye. Reka turebere hamwe ibyo bibazo n'ibisubizo n'ubusobanuro bwabyo uko bigiye bikoze. Murabona muri iyi korone ya mbere dufitemo ibibazo, korone ya kabiri tukagiramo ibisubizo. Buri kibazo rero kigendana n'igisubizo cyacyo, ariko hari ibiba bidasobanutse neza, nibyo nshaka kubasobanuriraho neza ku buryo utabasha kucyitiranya n'ikindi. Igisate cy'umuhanda bivuga iki? Kigaragazwa n'iki? Ubundi igisate cy'umuhanda bivuga kimwe mu bice bigabanyijemo umuhanda mu burebure bwawo. Gisobanura kugaragazwa, gishobora kugaragazwa n'umurongo umwe ukomeje cyangwa ugizwe n'uduce dukurikiranye. Aha mujya mubibona ko mu mihanda hari ahantu ugera ugasanga umurongo w'umweru urarombereje nta gace na gato karimo. Hari n'aho ugera ugasanga umurongo w'umweru ugiye ucagaguyemo uduce. Utwo duce rero cyangwa uwo murongo wose urombereje uba ugabanyamo umuhanda kabiri. Igice kimwe gishobora kuba ari icy'iburyo cyangwa icy'ibumoso kivuga igisate cy'umuhanda. Tujye ku kibazo cya kabiri. Amategeko y'umuhanda yakorewe iki? Yerekeye bande? Hano amategeko y'umuhanda yakorewe uburyo bwo kugenda mu nzira nyabagendwa. Yerekeye abanyamaguru, ibinyabiziga, inyamaswa zikurura, izikorera izo bagenderaho kimwe n'amatungo. Ni ukuvuga ngo ibi byose ni byo amategeko y'umuhanda ni byo byerekewe ari amategeko y'umuhanda cyangwa se ni ibigomba kubahiriza ariya amategeko y'umuhanda. Tugiye ku kibazo cya gatatu, vuga ibintu bine umuyobozi wese w'ikinyabiziga agomba kubahiriza mbere yo kunyura ku wundi. Aha iyo bavuze umuyobozi ni umuntu uba utwaye icyo kinyabiziga. Ntabwo baba bavuze gitifu w'umurenge, ntabwo baba bavuze meya w'akarere, ahubwo umuyobozi ni umuntu uba utwaye icyo kinyabiziga niwe mu mategeko y'umuhanda bita umuyobozi. Muri ibyo bintu bine rero agomba kubahiriza mu gihe agiye kunyura. Iyo bavuze kunyura rero ni ugutambuka. Umuntu yari ari kugenda muri kujya mu cyerekezo kimwe ariko wowe ugashaka kumutambukaho. Icyo gihe bavuga yuko ari ukunyura. Agomba kubanza kureba ko nta watangiye kumunyuraho. Icyo ni icya mbere. Agomba kureba kandi ko uwashaka kunyuraho atatangiye icyo gikorwa cyo kugira uwo anyuraho, nawe akaba ashaka kujya kunyura ku wundi. Agomba kureba ko imbere aho agana ko nta nkomyi iriyo ihari mu muhanda. Inkomyi ni nk'ikintu gishobora kumutangira cyangwa se gishobora kumubera imbogamizi. Agomba kandi asubira iburyo bwe. Iyo ashaka kumunyura, amaze kumunyuraho, aba agomba gusubira iburyo bwe. Ikibazo cya kane ngo vuga umuvuduko ntarengwa imodoka igenderaho igihe ikuruye indi muri depanaje. Ni ukuvuga ngo hano imodoka iyo ikuruye indi, tuzi imodoka uburyo ziba zigenda zikururana. Muri depanaje rero ni igihe imodoka yagize ikibazo indi ikaba yaza kuyifasha ikayikurura. Icyo gihe nicyo twita ko ari imodoka ikuruye indi muri depanaje. Uwo muvuduko ni uwuhe, ungana iki? Umuvuduko ntarengwa rero ni umuvuduko w'ibirometero 20 mu isaha. Amategeko y'umuhanda yakomotse he? Amategeko y'umuhanda yakomotse mu Bubiligi.
niho amategeko bwa mbere bashinze amategeko abanyamaguru, abanyabiziga, abayobozi b'ibinyabiziga bose bagomba kubahiriza cyangwa se nabiriya twabonye bigengwa n'amategeko y'umuhanda. Kibazo cya gatandatu hano baravuga ngo permis international yemejwe ryari? Hehe. Iyo bavuze permis international baba bashaka kuvuga permis ushobora gukorera hano mu Rwanda. Iyo perimi wagera mu Burundi ukayikoresha uri gutwara, wagera mu Faransa ukayikoresha uri gutwara, nta yindi nkomyi yemejwe ku buryo bavuga ati uyu muntu afite perimi. Niyo bita perimi international. Yemejwe rero ku itariki 8 Ugushyingo mu 1938 yemerezwa IVN Iveri muri Autriche. Vuga ibintu bine by'ingenzi. Ubanza kuringaniza umuvuduko kugira ngo bitaba intandaro y'impanuka. Ibintu bine by'ingenzi. Ubanza kuringaniriza umuvuduko kugira ngo bitaba intandaro y'impanuka. Kuringaniriza umuvuduko birumvikana ko ari ukugira ngo ushyire umuvuduko ukwiye gukoreshwa. Icyambere, ubanza kureba imiterere y'ikinyabiziga. Ukabanza ukareba imiterere y'umuhanda uri kunyuramo. Ukareba imiterere y'ikirere. Cyangwa se ukanareba ubwinshi bw'ibiri mu muhanda. Niba ari ibinyabiziga byinshi byuzuye mu muhanda, ntabwo umuvuduko ari umwe n'igihe hari ibinyabiziga bikeye. Tukomeje ku kibazo cya 8. Ni ubuhe burebure ibinyabiziga biherekeranye mu butumwa bigomba gutonda hagati y'ikinyabiziga n'ikindi haba intera ingana iti? Hagati y'itsinda n'irindi haba intera ingana iti? Ikinyabiziga cy'imbere n'ikinyuma mu biherekeranyije mu butumwa birangwa n'iki? Hano ku kibazo cya 8 dufiteho utundi tubazo tugera muri 4, ariko reka twibande kuri aka ngaka. Uburebure ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa bigomba gutonda, ni ukuvuga ngo nimba ari ibinyabiziga 10, ese bigomba kuba bifite uburebure bungana gute? Tuvuge nimba ubwo burebure, reka tubanze twumve iki gisubizo cyacyo, tuvuge dusobanure turi no twumve igisubizo. Ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa bigomba gutonda uburebure bungana na metero 500. Ni ukuvuga ngo kuva ku kinyabiziga cya mbere kugera ku cya nyuma muri ibyo tsinda ntibigomba kurenza metero 500. Nimba ari ibinyabiziga byinshi bishobora kurenza metero 500, icyo gihe bigabanywamo amatsinda. Niyo hano bavuze. Noneho hagati y'ikinyabiziga n'ikindi haba intera ingana iki? Muri bwa burebure muri rya tsinda buri kinyabiziga n'ikindi hagati hagomba kuba harimo intera ya metero 30. Hagati noneho nimba ari amatsinda arenze rimwe, tuvuga amatsinda abiri, amatsinda atatu, hagati y'itsinda rimwe n'irindi tsinda hagomba kubamo intera ya metero 50. Angangira ngo birumvikanye, itsinda intera iri hagati y'itsinda n'intera iri hagati y'ikinyabiziga. Ikinyabiziga cy'imbere mu biherekeranyije mu butumwa, kugira ngo bamenye ko ibinyabiziga biherekeranyijwe mu butumwa, birangwa n'icyapa cy'umuhondo cyanditseho inyuguti zitukura ngo attention convoi, itondere ibinyabiziga.
Tondera ibinyabiziga. Naho ikinyabiziga ikinyabiziga cy'inyuma kirangwa n'icyapa cy'umuhondo cyanditsweho n'inyuguti cyanditswemo n'inyuguti zitukura cyanditswe ngo fais de convoi. Kadukomeze n'ikibazo cya cyenda, baratubaza ngo amategeko y'ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa ni ibihe binyabiziga bitagomba kuyakurikiza gihe ki? Ibyo binyabiziga ni ibinyabiziga by'abasirikari. Igihe bitagomba kuyakurikiza rero ni igihe biri mu nsisiro kuva bwije kugeza bukeye, igihe igihu cyabuditse, ukaba utareba muri metero 30 byibura. Hano baragira ngo tubyumve neza, iyo bavuze ngo ni mu nsisiro ni hahandi navuga ko ari nko mu ahantu hahurira abantu benshi. Naho kuva bwije kugeza bukeye ni ukuvuga ngo igihe cya nijoro, icyo biba bishatse gusobanura. Twakomeje ngo amafaranga atangwa na ba nyiri ibinyabiziga ashyirwaho n'itegeko ryande igihe bigiye gusuzumwa. Aya ni ya mafaranga atangwa na ba nyiri ibinyabiziga igihe bagiye muri kontrole. Mu gihe rero ibi binyabiziga bigiye muri kontrole biyishyura amafaranga ngira ngo murabizi. Ayo mafaranga rero ashyirwaho na Minisitiri w'Ubucuruzi abisabwe na Minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu. Amategeko ntayegayezwa, ashobora kumara igihe kirekire, ashyirwaho n'iteka ryandi. Amategeko ntayegayezwa ni amategeko adahinduka muri make, atajya ahindagurika, adahindurwa. Ashyirwaho n'iteka rya Perezida wa Repubulika. Inzego. Ikindi kibazo kiravuga ngo inzego z'ibinyabiziga zigomba isuzumwa miterere ni izihe? Inzego z'ibinyabiziga zigomba isuzumwa miterere. Ni ukuvuga ngo ibinyabiziga bigomba gukorerwa kontrole fizike ni mu zihe nzego n'izihe? Harimo ibinyabiziga bikoreshwa na za moteri bigenewe gutwara abagenzi. Ibinyabiziga bikoreshwa na moteri bigenewe gutwara imizigo. Ibinyabiziga bikoreshwa na moteri bigenewe kwidagadura. Hano ibinyabiziga bigenewe kwidagadura ni bya bindi bajyana muri zaje mu mikino n'ibindi. Ibinyabiziga bikoreshwa na moteri byigirwaho gutwara. Ibinyabiziga n'ibindi binyabiziga. Hano tujye ku kindi kibazo. Hano twari turi kuri ikibazo nuko nimero yahindutse ariko nta kibazo. Aha. Ni izihe nzego z'ibinyabiziga zigomba gusuzumwa kugira ngo bihabwe ibyemezo cyangwa se icyemezo cy'uko bikomeye? Izo nzego ni izi zikurikira. Abanyabiziga bigenewe gutwara abantu muri rusange. Ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birenze tone 5.5 n'igice. Iryo suzumwa riba kangahe mu mwaka mbere y'uko ibinyabiziga ikinyabiziga gishyirwa mu muhanda? Hari n'ibindi binyabiziga, hariho iryo suzumwa riba nyuma y'imyaka 2 gitangiye akazi. Uburenganzira bushinzwe isuzuma bushinzwe igenzura ry'imiterere y'ikinyabiziga butangwa nande kubera iki?
uburenganzira butangwa na Minisiteri ishinzwe gutwara abantu n'ibintu. Amaze kureba ko ibyangombwa byose byuzuye. Ibyangombwa byujuje nibwo iki kinyabiziga yoherwa uburenganzira bw'imikorere. Ikinyabiziga kiri mu igeragezwa cyitwa ko kiri mu igeragezwa ryari. Ni ryari ikinyabiziga bavuga yuko kiri mu igeragezwa? Cyitwa ko kiri mu igeragezwa ikinyabiziga kigendeshwa mu muhanda n'abagikoze, abagiteranyije, abashyiraho karisori y'amakariseri yayo, abakigurisha cyangwa abasannyi b'ikinyabiziga bamaze kugiteranya cyangwa kugisana kugira ngo basuzume imikorere myiza y'ikinyabiziga. Bakerekana kugira ngo kigurishwe. Ni ukuvuga ngo iki gihe kiba kitaratangira gukora, ahubwo bari gusuzuma ubugenzuzi, bari gusuzuma niba cyakorwa kigenda neza cyangwa se gikora neza, cyangwa se bari kukimurika kugira ngo kibashe kugurishwa. Izina ry'ingereka n'icumbi rya nyiri ikinyabiziga bigomba kwandikwa ku ruhe ruhande rwo kubihe binyabiziga. Hano iyo bavuze izina ry'ingereka, ni ukuvuga ngo ni ya magambo cyangwa se cya kimenyetso kiba kiri ku kinyabiziga. Iryo zina rigomba kwandikwa ku buryo bugaragara imbere kandi ku ruhande rw'ibumoso bw'ikinyabiziga. Ibyo binyabiziga ni ibi bikurikira. Ibinyabiziga bikoreshwa na moteri byikorera ibiro birenze 1000 kandi bitatwara abantu gusa. Ibinyabiziga bikururwa. Ibinyabiziga bisunikwa n'abantu. Ibinyabitende bidasorerwa. Ibinyamitende bidasorerwa. Dukomeje werekanisha ibihe bimenyetso ko uhagaze aho ushobora kureba abandi imbogamizi ku ruhande ku muhanda. Ibyo bimenyetso ni triangle, mpande eshatu, no gucana amatara ndangacyerekezo icyarimwe, cyangwa agakoreshwa itara ritwarwa mu ntoki rimyasa cyangwa risa n'umuhondo usa n'icunga rihishije. Ahangaha ni igihe wahagaze ahantu ushobora kubera abandi inkomyi, ku buryo bo uba wanga yuko undi muyobozi nagera aho hantu arabona icyo kimenyetso agahita yumva yuko hari umuntu uhagaze cyangwa se hari ikibazo cyabaye, nawe akagenda yitonze. Twakomeza, ibimenyetso by'inkomyi bigomba gushyirwaho n'abandi mu nzira nyabagendwa. Ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho n'uwateje iyo nkomyi, ari we biturutseho. Bigashyirwaho n'ubutegetsi bushinzwe inzira nyabagendwa iyo nkomyi itaturutse ku muntu. Iyi nkomyi itaturutse ku muntu. Ni ukuvuga ngo za nkomyi usanga habaye igikundu, umuhanda waridutse, ibyo ngibyo bishyirwaho n'abashinzwe umuhanda muri ako gace, kuko iyo nkomyi ntiba yaturutse ku muyobozi. Ariko yari umuyobozi wayiteye, urugero yahagaze mu nzira bitewe n'uko imodoka yagize ikibazo cyangwa ikinyabiziga cye cyagize ikibazo, icyo gihe niwe uri responsable yo gushyiraho ibyo bimenyetso.
Iyo uwaje iyo wateje inkomyi atabashije gushyiraho ibimenyetso by'inkomyi bishyirwaho nande bishyirwaho n'umutegetsi ushinzwe iby'umuhanda amafaranga akoreshejwe muri iyo mirimo akishyurwa n'uwananiwe gushyiraho ibimenyetso by'inkomyi. Dukomeje ibyapa bibuza bikurikizwa kuva he kugera he bigira yahe mabara. Ibyapa bibuza bikurikizwa kuva aho bishinze n'inkomane ikiri ikikira ku ruhande rw'inzira bishinzweho cyangwa kuva ukibibona kugera no mu masangano akurikira. Ibikoresho ngarurarumuri bigaragaza inkombe zombi z'inzira nyabagendwa bigomba kugaragara ku yahe mabara iburyo n'ibumoso. Ibyo bikoresho ngarurarumuri bishobora kugira ngo bigaragaze inkengero z'inzira nyabagendwa bigomba kugaragaza iburyo bigomba kugaragaza iburyo umutuku cyangwa umuhondo usa n'icunga rihishije naho ibumoso bigaragazwa n'ibara ryera. Dukomeje utugarurarumuri tw'ibinyabiziga tw'imbere no mu mbavu ndetse n'inyuma tugomba gusa duti. Utugarurarumuri turi ku ruhande rw'imbere rw'ibinyabiziga rugomba gusa n'umweru, utw'inyuma tugasa n'umutuku, naho utwo mu ruhande mu rubavu tugasa n'umuhondo usa n'icunga rihishije. Tanga ingero eshatu z'ibinyabiziga ndakumirwa. Iyo bavuze ibinyabiziga ndakumirwa hano ni bya binyabiziga bishobora gukora nko mu butabazi akenshi. Ibinyabiziga by'abapolisi, ibinyabiziga by'ibizimya nkongi y'umuriro, ibinyabiziga bitwara abategetsi, ibinyabiziga bitwara abarwayi, ibinyabiziga by'amabanki. Ibi binyabiziga biba ndakumirwa igihe biba biri mu kazi. Igihe biri mu kazi nibwo bavuga ko ari ibinyabiziga ndakumirwa, ariko iyo bitari mu kazi ntabwo bavuga ko ari ibinyabiziga ndakumirwa. Icyo gihe bari ibinyabiziga kimwe n'ibindi. Reka duhagarikire hano, tuzakomeza ubutaha. Ntimuzacikwe n'iyindi pariti y'amategeko y'umuhanda tuzabagezaho mu gice cyacu gikurikira. Murakoze gukurikirana iyi video. Mwibuke gukanda subscribe kuri video yacu kugira ngo mujye mubona n'ayandi makuru.